Alright, I'm switching back. Ladies and gentlemen, izere ko meze neza byatari nangiye mfunze mu boku nyuma y'ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye hirya no hino ku maradio, ama televiziyo, minyamakuru bigiye bitandukanye, ama debate hirya no hino ku mass face, ama live chats n'ibindi byose bigiye bitandukanye ku kiganiro mpaka kubyerekeye abatinganyi, Lesbian n'ibindi bigiye bitandukanye by'imico ihabanye nuko Imana yaturemye. Nta kabuza rwose banyiri kubikora bakajije umurindi hirya no hino uri kugenda uhabona abahungu hungu abakobwa koga abantu rwose bafite imico yo kuba having a fun kandi bahuje ibitsina abantu babihuza nyine kandi nubundi babihuje n'ibintu bikomeje kuba too crazy kugeze n'uyu munsi umubyeyi ahava akagira umuntu wese ahava akagira ribaza ati nibiki bizaba ku ma generations azakurikira twebwe ese ibingibi bifite igaruriro nkomeza mbabaza nti ese muracyahamya yuko ari ubuzima bwahindutse n'iterambere n'iki gitera iyi misho ikunda kwaduka umunsi ku munsi mubo utabikekera gukabona ejo baca matageda is what's up ladies and gentlemen izere ko wakoze subscribe kuri boss kabuturuka dufaranga irya no hino ku mbuga nkoranyambaga zacu dukoresha boss kabutura is the same house the same praise and the same vibes stay in touch amakuru yo arakisukiranya.